izuba rirarasa abantu bakajya ku murimo radio sarusi kavuga ukamenya makuru gitondo kiza kuri mwe mwese muteza amatwi radio sarusi radio ya bose yumvikanira kuri FM 97 ndetse ni 101 n'ibice 9 kuri internet ni www.sarusi.rw kuri application ya tune ni radio sarusi radio ya bose no mwanya wa makuru amakuru ya mbere ya radio sarusi yo kuri uyu wa kane mata 2023 ahagarariwe na Prudence Kwizera mugiye kuyagezwaho na Kazungire Mercedes na Vincent Burakagire reka tubagezeho ingingo z'ingenzi aya makuru yacu agiye kwibanda Turayahera mu Rwanda tubabwire ko mu gihe umuryango wa FPR Inkotanyi wizihizaga isabukuru y'imyaka 35 maze bamwe mu baturage bavuga ko imyaka yaranzwe no guhindura amateka y'imibereho yabo n'iterambere ni nako kandi turi buze kunyarukira mu yandi makuru aho tubabwira ko Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu isaba abaturage kujya bitabira igikorwa cy'umuganda kuko bibafitiye akamaro mu iterambere ryabo n'iry'igihugu hanze y'u Rwanda karizuyungire MSD hanze y'imbibi z'u Rwanda turababwira ko oni isabira imfashanyo yihuta cyane abahitanywe n'ingaruka zikiza kivanze n'imvura cyahitanye abantu muri Malawi abandi bagakurwa mu byabo aya makuru ndetse n'andi yose tutabagejejeho reka tuze yose duhite tuyarambura Kongeye kubaha ikaze ku buryo burambuye mu makuru ya Radio Sarusi muri kugezwaho na Kazungire Mercedes na Vincent Burakagire ahagarariwe na Prudence Kwizera reka tuyahere mu Rwanda makuru ku buryo burambuye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yongeye gutorerwa kuba chairman w'umuryango wa FPR Inkotanyi ahasaba abagize uyu muryango kubaka ibiramba ari mu gihe abaturage bavuga ko mu myaka 35 ishize uyu muryango ubayeho yaranzwe no guhindura amateka n'imibereho yabo Venuste Habineza afite inkuru ku buryo burambuye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yongeye gutorerwa kuba chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi mu matora yabereye muri Kongere ya 16 y'uyu muryango yatowe ku bwiganze bw'amajwi 99.8% atsinze Sheikh Abdul Karim Harerimana nawe wari wiyamamarije kuri uwo mwanya abaturage batandukanye bavuga ko mu myaka 35 ishize umuryango wa RPF Inkotanyi ubayeho hari byinshi byahindutse aho umutekano ari wose kandi amateka y'inzara mu Rwanda yahindutse ubuzima bwabo bubabwiza turashima kandi RPF uburyo yagaruye umuco gakondo wo gutemura ibibazo by'umwihariko kandi RPF yaciye inzara tubikesha imiyoborere myiza na RPF yatubaye hafi ikaduha umutekano usesuye abaturage bakabasha gukora ntabwo babafite twahubwo tuzajya gusaba uburenganzira bongere bamwongerere manda ntago rwose aravuyeho ndumva natwe twese ducika intege Bitewe n'ubuyobozi bwiza ashyigikiye umuturage ubundi umuturage ari ku isonga Umukuru w'igihugu Paul Kagame avuga ko agifite umwenda wo kugira byinshi akorera igihugu yasabye kandi abageze uyu muryango kubaka ibizaramba igihe cyose Iyo mwanshyizemo icyizere nk'iki buri gihe kandi bimaze igihe kirekire harimo ibintu bibiri harimo kwishimira icyizere n'imirimo akaza n'ikindi gitandukanye n'ibyo numva mfite umwenda numva hari ikintu mu byiza tugenda twuzuza hamwe bishingiye kuri icyo cyizere nkuvuga ngo hari iki kibuze tugomba guhora dushakisha uburyo bwo kugikemura bwo kukibona icyo mvuga ni iki Icyo mvuga nubwo ngo dufite inshingano njyewe ishyiramo uwo mwenda nk'umuyobozi wanyu washyiramo icyo cyizere kingana gityo mfite umwenda wo kuvuga ngo iba byayihutaga uko dukora bigatuma haboneka undi wakora nk'ibyo mu ntorera gukora ndabasaba ngo twubake utere intambwe twubake ibizaramba igihe cyose
imyaka 35 ishize yaranzwe no kubaka igihugu mu nzego zitandukanye zirimo ubukungu, umutekano n'imibereho myiza udasize no kwimakaza demokarasi. Umuryango RPF Inkotanyi ugaragaza ko byagizwemo uruhare runini n'urubyiruko. Venuste Habineza, Radio Sarusi. Rakoze cyane Veniste Habineza. Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu isaba abaturage kujya bitabira ibikorwa by'umuganda kuko bibafitiye akamaro mu iterambere ryabo n'iry'igihugu. Ni nyuma yuko bigaragaye ko hari abaturage batitabira umuganda ku munsi wawo, ahubwo bakawufata nk'uwo kuruhuka, bakirirwa bifungiranye mu mazu. Inkuru irambuye turayigezwaho na Niyiguha Jeremy. Umuganda rusange ukorwa buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi, ugakorwa n'umunyarwanda wese ufite imyaka iri hagati ya 18 na 65 y'amavuko. Ariko hari abaturage bavuga ko hari bagenzi babo batawitabira, ahubwo bakawufata nk'umwanya wo kuruhuka, bakirwa mu nzu bikingiranye. Aba ni bamwe mu baturage banenga bagenzi babatitabira umuganda. Ntabwo babahaye agaciro ibikorwa by'umuganda. Nyine hari abafite amacuti muri weekend bakajya kubasura. Nyine biterwa n'imyumvire abaturage baba bifitemo, bayumva nyine katari ibintu bimureba, bayumva ari ibintu biri rusange. Usanga ari ubunebwe kuko hari igihe bapanga umuganda kumva yenda niba ari gukoresha isuka batigise nzakoresha isuka, kigenda kigira mu cyumba agakinga cyangwa se kigira muri twa tuntu tudafashe tw'amakarita n'ibindi, ariko ntabwo ari byiza. Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu isaba abaturage kujya bitabira ibikorwa by'umuganda kuko bafitiye akamaro mu iterambere ryabo n'igihugu. Joseph Kuriyo havuga Imana ushinzwe itumanaho muri iyi ministeri anenga batitabira umuganda, ariko akavuga ko ubukangurambaga buzakomeza. N'ubundi turakomeza ubukangurambaga, dukora ubukangurambaga buri gihe, yaba ku maradiyo, yaba mu nama abaturage bahuriramo n'abayobozi. Kuba rero hari abaturage bakeya batitabira umuganda nabo kunengwa, ntabwo tubyishimira cyangwa se nta nubwo tubishyigikira, kuko ni nko gukorana n'abantu warangiza wowe ukabatererana. Amateka agaragaza ko umuganda wahozeho kuva kera mu Rwanda, ariko kuva mu mwaka wa 2007 Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yavuguruye imitegurire n'imigendekere y'umuganda hagamijwe guteza imbere ibikorwa by'amajyambere mu rwego rwo kunganira ingengo y'imari y'igihugu no gutuma abaturage bongera gusabana. Jeremy Niyiguha, Radio Sarusi. Arakoze cyane Jeremy. Mu yandi makuru, minisitiri mushya w'urubyiruko Dr. Utumatwishima Jean Paul Abudara avuga ko azashyira imbaraga mu gushakira urubyiruko icyo gukora, akarusaba kwirinda ibiyobyabwenge n'izindi ngeso mbi zabicira ubuzima. Ni mu gihe bamwe mu rubyiruko bavuga ko bifuza ko yashyira imbaraga mu guhangana n'ikibazo cy'ubushomeri kibugarije muri iki gihe. Ni inkuru twateguriwe na Cesar Byungura. Ministeri y'urubyiruko iherutse guhabwa minisitiri mushya Dr. Utumatwishima Jean Paul Abudara mu gihe hakiri umubare munini w'urubyiruko ruri mu bushomeri. Bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali bamusaba kwita by'umwihariko kuri iki kibazo kuko kibabangamiye. Minisitiri mushya abona nk'urubyiruko nyine bari nk'icyo yadufasha, umuntu akabona nk'akazi akaba yabasha kugira icyo akora. Usanga nk'urubyiruko rwishi rwirirwa rwicaye nta kazi, aha noneho mu mujyi wa Kigali usanga abantu benshi tu ari abashomeri biraho kandi bafite n'ibyo bakora, ariko bakabura icyo bakora nk'akazi. Abantu batangiye imyaka ya pansiyo bakayigiza hasi, abantu bamaze kugera mu zabukuru baba barakoze barabonye n'icyo gishoro babasezerere hajye mu rwa rubyiruko. Urubyiruko rubona ari ukugera rukore akazi, aho ugasanga wenda babaswe n'ibyo biyobyabwenge, basaba bibereye mu inzoga, ugasanga bibereye mu bindi bintu bidafite akamaro. Nafata yuko nawe nta kazi kaba gahari wenda. Nabwo ikindi kintu bagomba kubona ni uko umuntu agiye gusaba akazi mu byati uzana uburambe, zana ngo ibyo wakoze kandi ibyo binajye gukora bize anabisobanukiye ibyo bintu. Njye kintu mbona cyanyacyo nuko ubwo burambe babwirengagiza, ahubwo bagaha abantu akazi bagakora. Minisitiri w'urubyiruko Dr. Utumatwishima Jean Paul Abudara avuga ko azakomerezaho abandi bagejeje mu gusubiza ibibazo urubyiruko rufite birimo n'ubushomeri, ariko akabibutsa ko badakwiye kwishora mu ngeso mbi zirimo gufata ibiyobyabwenge. Ikintu gikomeye kiraje shinga urubyiruko ni umurimo. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ihurizo ry'umurimo aho bari barigejeje nzakomerezaho, kandi nizeye imbaraga n'ubufatanye n'urubyiruko urwarwo, abafatanyabikorwa, ababyeyi, investors, abantu bafite amafaranga, kugira ngo turebe ko urubyiruko rwabona umurimo. Hari uburyo tugira imyitwarire, bamwe bagafata ibiyobyabwenge ngo bibagize yuko bari broke,
ariko ngira ngo iyo ufashe ibiyobyabwenge ntabwo bucya umurimo wabonetse. Icyo nge mbasaba ni uko mu gihe dutegereje umurimo, mu gihe dutegereje ko hari ibyahangwa, nabo bagize mu ruhare bwimakaze indangagaciro n'uburere bwiza bw'umuntu utegereje igeno rye. Mu Rwanda igipimo cy'ubushomeri kiri kuri 29 n'ibice 70%. Gusa guverinoma y'u Rwanda ivuga ko mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo yashyizeho amashuri yigisha imyuga n'ubumenyingiro, aho biteganyije ko mu mwaka wa 2024 aya mashuri azaba yigisha abagera kuri 60%. Cesar Byungura, Radio Sarusi, i Kigali. Rakoze cyane Cesar Byungura. Mu gihe guverinoma y'u Rwanda yihaye umuhigo w'uko mu mwaka w'ibihumbi 2024 abaturage bafite kuva ku myaka 10 kuzamura bazaba bazi gusoma no kwandika, kugeza ubu hari abaturage bavuga ko baterwa ipfunwe no kutabimenya bagasaba ko bashyirirwaho uburyo bwihariye bwo kubyiga. Ministeri y'uburezi ibasaba kugana gahunda y'uburezi ku bakuze yashyizweho na Leta y'u Rwanda kugira ngo bafashwe. Bernard Ishimwe Shimye Mukiza yaduteguriye byinshi kuri iyi nkuru. Umuntu utize se yajya muri banki akamenya bikuza te akamenya. Aba ni abiganjemo abageze mu zabukuru batagize amahirwe yo kwiga ngo babe bazi gusoma, kwandika no kubara. Bavuga ko kutiga kwabo byatewe no kudasobanukirwa ko ababyeyi babo ngo bashyire mu mashuri, ahubwo bakabohereza mu mirimo itandukanye nko kuragira amatungo n'indi. Bavuga ko kuba batazi gusoma, kwandika no kubara mu buzima busanzwe bibagiraho ingaruka mbi zitandukanye. Nyine ababyeyi bo hambere bumvaga amashuri nta kamaro ugasanga nyine bariho baravuga ngo nibajye kuragira inka ubwo ngubwo bakirirwa baragiye inka bagataha ninjoro ibyo kwiga ntibanabyibuke nyine ko umwana agomba kujya ku ishuri ikutiga biragatsinda mbonye ishuri se hafi nkago unyigisha nkamenya kwandika no gusoma reka naba n'umucuruzaho. Umuntu utize se yajya muri banki akamenya bikuza te akamenya umuntu umubare bamuhaye cyangwa akamenya niba aya mafaranga yunguka ya niki. Kutiga buri utize nyine nta kintu bafite. Mbabazi Olive ushinzwe uburezi bw'abakuze muri Minisiteri y'Uburezi agira inama aba bantu batazi gusoma, kwandika no kubara kugana gahunda y'uburezi bw'abakuze yashyizweho na Leta y'u Rwanda kugira ngo bafashwe kubimenya. Iyi gahunda iri mu gihugu hose ku rwego rw'utugari ndetse ikorerwa mu nsengero no muri amwe mu mashuri asanzwe. Buri muturage wese utazi gusoma ntamenye kwandika no kubara rwose arasabwa kwitabira isomero rimwegereye agakurikirana amasomo ndetse akagira ubumenyi bijyanye no kwiteza imbere ku giti cye, bijyanye no guteza imbere umuryango we ndetse no kugira uruhare rufatika mu iterambere ry'igihugu cye. Ubushakashatsi ku buzima n'imibereho y'abaturage bugaragaza ko umubare w'abagore bari hagati y'imyaka 15 na 49 y'amavuko batazi gusoma no kwandika wagabanutse ukava kuri 12% mu mwaka 2015 ukagera ku 9% mu mwaka 2021, naho umubare w'abagabo wavuye ku 9% ugera kuri 7%. Gahunda ya guverinoma y'u Rwanda ni uko mu mwaka 2024 abaturage bafite kuva ku myaka 10 kuzamura bazaba bazi gusoma no kwandika. Bernard Chimye Mukiza, Radio Sarusi. Arakoze cyane Bernard. Mu yandi makuru, nyuma yo gufashwa kwibumbira hamwe no guhabwa amatungo magufi, bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye bavuga ko byabafashije gutera intambwe bava mu bukene. Ubuyobozi bw'umushinga wabateye inkunga bwabasabye kudacika intege mu iterambere. Kazunyire Mercedes adufitiye inkuru ku buryo burambuye. Mushinga Prisime turawushima. Ndashaka ko nibura nzava. Aba ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kinazi bo mu karere ka Huye borojwe bakanigishwa kwihuriza mu matsinda n'umushinga Prisime Project ukora ubujyanama ku bworozi bw'amatungo magufi, bavuga ko byabafashije gutera intambwe bava mu bukene. Kwinjira mu mushinga Prisime narangiza nkafata amahugurwa bakanyigisha nkumva ko hari aho ngomba kuva naho ngomba kugera. Habaye ngombwa yuko anyoroje inkoko nk'inkoko 10 muri izo nkoko 10 nabashije nagurishijemo amasake 6 kigarana inkoko kazi enye zangije ndaza zangemwe z'intusu ndazitera ubu zimaze kuba ingemwe z'intusu nyine ni intusu zigaragara. Mushinga Prisime turawushima kubera ko icyo tuwushimira ikintu cya mbere buriya umuntu umwe yaravuze nko kugira ngo umpifi wanyere kuko ndyirobera. Ndashaka ko nibura nzava mu itsinda niyo nana bazasigaye bavuga ati itsinda ricyo aho ryamuvanye naho ryamugejeje. Ni ukuvuga ngo uyinzi uko muyireba uko nguku ibi bikorwa byose biyiriho ari
na dushi pavomye ari na toilette igize gute byose yenderetse kwidakinze byose ndabikesha itsinda umuyobozi wa karere kahuye wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Kamana Andre aragaruka ku ntambwe aba baturage bamaze kugeraho mu iterambere ry'ubukungu bwabo dukurikirije umushinga watangiriye iyo turebye uko ugenda utera imbere progress tubona yuko biriho bizamura umuturage cyane cyane aho tubona yuko nk'abantu batangiye korora ingurube uyu munsi batangiye kugurisha hanyuma bakagira amafaranga bashobora gusigarana arabamaze kwitura naboroye inkoko nabo nuko ubona yuko umushinga bawishimiye cyo rero tubona yuko icyizere gihari kuko uyu mushinga uzamara imyaka itandatu niba uyu munsi turi mu mwaka wa kabiri uzajya kugera mu mwaka wa gatandatu bimaze kugera ku bantu benshi kandi na za mpinduka aho twifuza zimaze kugaragara Ntiziryayo Vedaste umukozi ushinzwe ubworozi mu mushinga wa Prisme Project asaba abaturage gukomeza kwibumbira mu matsinda yo kwizigama mu rwego rwo kurushaho gufatanya kwivana mu bukene muri huye dufimaze kuhuza abaturage 15 bimbuye mu matsinda 40 aho bose bagiye bakorwa ibikorwa bitandukanye harimo no kwizigama aho bamaze kwizigama 8,894,552 icyambere tubasaba ni ukuguma mu matsinda gakomera kuko imbaraga zabo zishingiye ku matsinda ibikorwa byo gukora mu matsinda ikindi cya kabiri nk'abantu bari muri gahunda z'ubworozi ni uko amatungo bo kuyafata neza nanone ndiyo ni ishingiro ry'iterambere ryabo bagafata neza amatungo bahawe bakanayongera niba warahawe ingurube imwe zikaba ebyiri eshatu niba warahawe inkoko icumi zikaba 15,20 gutyo gutyo umushinga Prisme Project umaze hafi umwaka n'igice mu Rwanda ufite intego yo kurwanya ubukene binyuze mu guteza imbere ubworozi bw'amatungo magufi ukorera mu turere 15 mu gihugu hose ukaba umaze gutanga inkoko zigera ku 50,000 ingurube zigera ku 1,900 mu gihugu hose aho zihawe nawe yitura undi Mayandi makuru ubuyobozi bw'amadini n'amatorero mu karere ka Huye bwibutsa abasenga ko bakwiye kwirinda kubikora babangamira abaturanyi babo kuko byagaragaye ko ari abasakuza mu masaha ya nijoro no mu rukerera ni mu gihe bamwe mu baturage bo mu kagari ka Mpare mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye bavuga ko baturanye n'urusengero rusengeramo abantu mu masaha ya nijoro no mu rukerera baka babuza gusinzira kuko baba bavugira hejuru cyane Nkurikimana Jean-Claude aratugezaho byinshi kuri iyi nkuru Ikibazo dufite ni icy'urusaku baragenda bagashumura Hirya no hino mu gihugu insengero zimaze kuba nyinshi dore ko hari n'izubatse hafi y'ingo z'abaturage bamwe mu baturage bo mu kagari ka Mpare mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye bavuga ko gusenga ari byiza ariko bakagaragaza ko babangamirwa n'abasengera mu rusengero baturanye narwo mu masaha y'ijoro cyangwa se mu rukerera bakababuza gusinzira kuko basenga bavugira hejuru arasengesha kuva saa moya kuzageza ejo mu gitoro saa 11 nta usinzira ibyo birambogamiye kuko umukecuru wanjye arwara umutima nanjye ndwara indwara yo mu mutwe ariko yababakoraga ku manywa nta kintu nakumva bintwaye ariko muri iryo joro naho ubundi n'ubu baraye basenze n'uyu munsi baraza gusenga ahubwo ikibazo gusa ni uko batubongamira nta kindi naho ubundi gusenga ni byiza si twe twenyine ga n'abaturage bose barababongamiye cyane ubona urarusi ukanuye ntusinzire gwacya mu gitondo bugacyuhunyiza kandi nta yindi mpamvu ingoma nazo zivuga banabyina hari umugabo urwaye umutima nanjye ndawurwaye hari n'undi hepfo duturanye ingoma ziravuga ya mitima yacu yari kisimbagiza ikajya mu birerere ni gute umuyobozi w'ihuriro ry'amadini n'amatorero mu karere ka Huye pasiteri Anset Kabarisa avuga ko gusenga bitabujijwe ariko akongeraho ko mu gihe babangamiye umutekano w'abaturage babihanirwa n'amategeko ntago abantu barabasenga ko hari amabwiriza agomba gutuma abantu amasaha nyine yo gusenga mu gihe abantu bashobora kugera bashobora kubangamira umutekano basenga bagomba kubahiriza agaciro kandi ibyo umurongo wa gatanu bavuga ngo umuntu arasenga kandi abantu baryamira byumvite bonaho basengesha amasaha yo gusenga azwi ibindi babiganiraho ariko ntabwo bamwemeye kubuza umutekano nijoro ku buryo byari bisakuza ahubwo icyo nzi ko ni uko ngomba kumenya ngo ni hehe usigaye ndabyikurikiranira kugira tumenye kuko ibyo bintu nta nubwo byemewe de gusenga ni byiza ariko si ugusenga nijoro kuba bamaze kubyita nijoro bivuze ko hari amasaha yo kuryama kuba nijoro jyensi nanjye aramutse ari ahantu nijoro yasengera ariko yemewe ahamye uburenganzira bizwi twamenyereje kujya nijoro n'ibya nijoro nyine tuba tugomba no kumenya nijoro ni ibiki bikorwa tuba twirindaho ikintu cyatuma abantu babangamirwa kandi gusenga ugasanga bigize isura mbi kandi gusenga nyirizina atari bibi kubangamirwa kubangamirwa naho gusenga ho hari umuntu asenga na bucece gusa no gusenga nta muntu abangamira amasenga abafite isengero hafi y'ingo z'abaturage basabwa gushyiramo uburyo butuma amajwi adasohoka cyangwa se bagasenga batazamura amajwi itegeko nomero 48 akarongo 2018
ryo kuwa 13 z'ukwa 8 2018 rigenga ibidukikije mu ngingo yaryo ya 43 rivuga ko ibikorwa biteza urusaku rwangiza cyangwa se rukabangamira ubuzima bwa muntu bibujijwe. Rivuga ko urusaku rwarwo rwose rugomba kubahiriza amabwiriza y'ubuziranenge yashyizweho n'ubuyobozi bufite ububasha. Jean Claude Nkurikimana, Radio Salus. Rakoze cyane Nkurikimana. Mu yandi makuru, hari bamwe mu bayobozi b'imidugudu bo mu karere ka Nyanza bavuga ko hari igihe bohereza raporo z'ababanye mu makimbirane mu nzego ziri hejuru yabo nk'umurenge, ubwo buyobozi bugatinda kuzifataho umwanzuro, rimwe na rimwe ya miryango ikaba yagera no ku kigero cyo kuvutsanya ubuzima. Isaac Wineza afite amakuru ku buryo burambuye. Amakimbirane yo mu miryango ni kimwe mu bibazo bikomeye bibangamiye umuryango nyarwanda. Iyo uganira na bamwe mu bayobozi b'imidugudu begereye abaturage, bavuga ko bagerageje kuyakemura ku rwego rwabo, ibarusha ubushobozi bakabigeza ku nzego zibakuriye nko ku rwego rw'umurenge n'ahandi. Gusa akabwo batinze kuzifataho umwanzuro w'imwe muri iyo miryango ibanye mu makimbirane, bikagira ubwo banavutsanya ubuzima nta kirakorwa. Reka mbabwire nk'umuyobozi w'umudugudu. Hari igihe dutanga nk'amaraporo ngo zibanye nabi kubona kibazo ikozeho, kandi hirya ejo ukabona baricaye. Ahubwo nka kuriya dutanga izo raporo z'abashakanye hari amakimbirane, ukazitanga inshuro ebyiri gatatu, nibabajyane babashyire ahantu bashyire mu ihaniro babigishe, ariko ntacyo babikoraho. Rero kuko uyitanze ariko ntago bikurikirana. Turasaba yuko niba hatanzwe izo raporo ngo zibanye nabi, bagomba kuzegera bakaziganiriza bakadufasha. Ibyo ngibyo byongera amakimbirane. Hakurizaho n'urupfu narwo ruzira. Niho byagira ingaruka yo gutera abaturage kwigomeka. Nyine uburyo mukuru iyo hajemo ubwicanyi, haba hajemo ubwigomeke no kumva hari umuntu akumva ko nta rwego ruzamukurikirana. Bite nuko byateye nuko cya kibazo kitakemukiye igihe. Inzego zamaze kumenya ikibazo kiri, dusanga ba bantu bakwiye kwegerwa byihuse. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Bwana Ntazinda Erasme avuga ko umuyobozi wese yaba akwiye gukemura ibibazo by'amakimbirane agaragara mu gace ayobora adategereje inzego zindi, keretse mu gihe bigaragaye ko ikibazo gikomeye. Umuntu utanze raporo ari umuyobozi w'umudugudu ntabwo akwiye kuba atanga raporo gusa, akwiye kuba anabaganiriza ubwe. Na mu mudugudu bagomba kubikora mbere y'uko binarenga aho ngaho. Kubera ko umuyobozi w'umudugudu uvuga ngo yatanze raporo gusa ati inzego zo hejuru zizabikora, ntabwo ariko byakwiye kuba bigenda. Uyu munsi icyo dukora mu kugira ngo twunge imiryango, hari uko mu mudugudu bwabo bahura bakabagira inama. Ibinaniranye nibwo bishobora gusaba izindi nzego zisumbuye nko ku murenge, ndetse rimwe na rimwe niyo twabonye inzego n'abadepite bajya baza tukajyana kunga imiryango. Rero igikomeye ni uko umuntu wese yumva ko ni uruhare rwe mu kunga abantu baba bafitanye amakimbirane, aho kugira ngo utange raporo uvuge ngo byararangiye, ibyanye narabirangije. Mu karere ka Nyanza habarurwa imiryango isaga 150 ibanye mu makimbirane, amenshi akaba agirwamo uruhare n'ubusinzi, gucana inyuma n'ibindi, rimwe na rimwe bikagira n'aho bamwe bavutsanye ubuzima kubera yo. Isaac Uwineza, Radio Salusi mu karere ka Nyanza. Arakoze cyane Isaac Uwineza. Nkuko mumaze kubimenyera mu makuru yacu ya buri munsi, tuba tubafitiye ibyaranze uyu munsi mu mateka byinshi kuri yo. Kuri uyu munsi reka tubibaze Kazungire Mercedes. Bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka, mu mwaka w'1814 Napoleon yasezeye ku butegetsi ku nshuro ya mbere. Mu mwaka w'1850 Los Angeles, California yemejwe nk'umujyi mukuru. Mu mwaka w'1866 umwami w'Uburusiya Alexandre wa kabiri yasimbutse urupfu bari bamutegeye mu mujyi wa Kiev. Mu mwaka w'1905 mu Buhinde umutingito wo mu kibaya cya Kangra wishe abantu 20,000 usenya amazu menshi cyane yaraherereye muri Kangra na Mac Road na Ganja ndetse na Dharamshala. Mu mwaka w'1930 ishyaka ry'abakomuniste ryarashinzwe muri Panama. Mu mwaka w'1939 Faisal wa kabiri yabaye umwami wa Iraq. Mu mwaka w'1949 mu ntambara y'ubutita ibihugu 12 birimo Ububiligi, Canada, Denmark, Ubufaransa, Iceland, Ubutaliyani, Luxembourg, Netherlands, Norvège, Portugal, Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byasinye amasezerano yiswe North Atlantic Treaty, bihita bishyiraho ikiswe North Atlantic Treaty Organization. Aya masezerano yasinyiwe i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki enye y'ukwezi kwa kane mu 1949, ahagarariwe na komite ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari iyobowe n'umudiplomate Theodore Ashir.
Umwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na gatanu mu ntambara ya Vietnam, indege ya United States Air Force Lockheed C-5A Galaxy yari itwaye imfubyi yakoreye impanuka i Saigon muri Vietnam y'amajyepfo nyuma y'uko yari imaze guhaguruka ku kibuga cy'indege ihitana abantu 172. Mu mwaka w'igihumbi cyenda na mirongo irindwi n'icyenda, Perezida Zulfikar Ali Bhutto wa Pakistan yatangiye gukora. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri, uwari uzwi nk'umwicanyi kabuhariwe Matthew Welch yiciye ababyeyi i Melbourne muri Australia kuba afite imyemerere gatolika. Uyu munsi kiriziya irizihiza mutagatifu Isidore, Arete na Alexi. Murabyumva ko aka kananga katwerekeje hanze y'imbibi z'u Rwanda. Ishami mpuzamahanga ry'umuryango w'abibumbye hamwe n'andi mashyirahamwe akora mu bice bitandukanye byo gutanga imfashanyo arasaba inkunga yo gufasha abantu bo muri Malawi, igasaba miliyoni zisaga 70 z'amadolari yo gufasha nyine aba bantu barenga miliyoni bo muri Malawi bagizwe ingaruka z'umwuzure ndetse wivanze n'imvura n'umuyaga byahitanye amazu menshi. Icyo kiza cyaje cyagaragaye ndetse no muri Mozambique no muri Madagascar kica abantu barenga ibihumbi 650 bavanywe mu byabo abandi bakurwa mu byabo muri Malawi mu majyepfo yayo. Ni kabivuga ko aya mafaranga isaba arayo kubafasha kugira ngo babashe kubona ibyo kurya, aho kuryama ndetse n'ibibafasha mu buzima busanzwe no kubona amazi yo kwifashishwa mu gutegura amafunguro ndetse no kubona uko bakora amasuku. Aya mafaranga aje yiyongera ku zindi miliyoni zisaga 45 z'amadolari yasabwe mu ntango z'uyu mwaka n'amashyirahamwe atandukanye y'abagira neza yo kurwanya ikiza cya korera cyateye muri Malawi. Akaba yaza nanone yiyongera ku yarahari miliyoni zisaga 115. Reka tubashimire. Uyu ni wo musozo w'amakuru twari twabateguriye, ariko kuri mwe tutatangiranye reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu yibanzeho. Twababwiye ko mu makuru yacu mu gihe umuryango wa RPF Inkotanyi wizizaga isabukuru y'imyaka 35 maze bamwe mu baturage bavuga ko iyi myaka yaranzwe no guhinduranya no guhindura amateka n'imibereho yabo n'iterambere. Ni nako kandi twababwiye ko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu isaba abaturage kujya bitabira ibikorwa by'umuganda kuko bibafitiye akamaro mu iterambere ryabo n'iry'igihugu. Hanze y'u Rwanda twababwiye iki? Hanze y'imbibi z'u Rwanda twababwiye ko onisabira imfashanyo yihuta abahuye n'ingaruka z'ibiza mu gihugu cya Malawi. Reka tubashimire. Uyu ni wo musozo w'amakuru twari twabateguriye. Dushimira cyane itsinda rigari ry'abanyamakuru bayateguye giwa yabagezagaho ndikazi ngire merci Dieu na Vincent Barakagira. Hanyuma muhahe muronke. Izuba rirarasa.